yakomeje kwiga kaminuza aho yabonye impamyamenyi cy'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mategeko Bachelor of Laws yakuye muri kaminuza ya Makerere iherereye I Kampala mu rwa mukuru wa Uganda. Afite kandi diploma mu byitwa Legal Practice yakuye mu kigo cya Road Development Center cyangwa n'ubundi muri Kampala. Ntiyarekeyeho kuko anafite impamyamenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters mu by'ubucuruzi mpuzamahanga n'ishoramari yakuye muri kaminuza ya Pretoria muri South Africa. Uyu mugore yakomeje urugendo rwe rwo gukarishya ubwenge no guhaha ubumenyi kugeza ageze muri kaminuza ya Harvard University's Kennedy School HKS iherereye muri leta ya Massachusetts muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yakuye impamyamenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters mu bijyanye n'imiyoborere. Uyu mugore ni intiti koko ndetse yewe anafite impamyamenyi y'ikirenga PhD yawe na Concordia University yo muri